kankubwire kwizera cyo kugira ngo kwizera gushyike kuca mu ntambwe nye kwizera kose kwaba karemano kwaba kwizera kutuma tuvuka bwa kabiri kwaba kwizera kwa kundi nk'impano kwaba kwizera kw'abakiranutse kose kugira intambwe nye ikintu kibyara kwizera cyose no kumva kumva ijambo tekereze ibaze kuba ubwirizwa n'abantu bashonje abakubwiriza kandi abantu b'inzara gusa ubu ufite ibibazo byuko wabo nta kindi bazaguha bazaba ku ibikona byamanuye imigati kagwa iwabo bigishinjuzo kwa Iriya zo kukagezi arahubwo asanga iyo klasi neze gutyo turushaho gutera imbere mu kwizera hakwikuza n'abandi bantu batubwira ko bavuye mu kazi kwebwe tuvuye mu kazi tuvuye gukora kwebwe turasora ntitwiba abantu bari integrity abantu bahari noneho rero ikibazo abakitwa abanyamwuka bakagizi badakora kitwa abanyamwuka abagiye gukora bo ngo ntagara abanyamwuka kubera iki baba nibereye ibaze kugira ngo tugire amaterano yo mu mibyizi usanga abantu bicaye mu rusengero none turangiza tuvuge ngo kandi Imana izabagarura ngo ibahombye muze gusenga ngo mu burakazi nukibaza uyu uri gusenga wiriwe mu hari abandi bari gukora kugira ngo aze kurya atashye abantu bose biriwe mu rusengero abashinga amashanyarazi ntibajyemo abaganga bakabireka umuntu wese agataha buriwese akazi afite akareka iyo mitekereze ye rero kumenya ko utasenga uri mu kazi ni gute nasenga ndi mu kazi nasenga ndi mwarimu nakwiriza ubusa ndi no gucuruza nibyo dukeneye kwihisha abakristo bacu abarenga ziriya ndirimbo boba kwarukuri ko kwarukuri kwabo turangije rero abaririmbyi bahimba uburyo baturirimba batugoronzora bakaducuranga bakirya bakigira ukuntu kugira ngo baze kwereka Imana yuko ngo mbese bapfuye ngo bameze nabi ikabareba ubu bwoko mushimisha imimi bavuze ngo munkureho indirimbo ndazirambiwe n'amasabato yanyu kubera iki twize no kubivuga ikiguzi cyabyo kikatunanira Bahaye ikaze kuri Denise Bihiga TV aho tunyuza ijambo ry'Imana. Ushobora gukanda subscribe, comment, share na like. Muzaba muduhaye inkunga ikomeye cyane. Imana iduhana umugisha cyane. Tubifurije ibihe byiza bakunzi bacu, bakunzi bankunda gospel bahaye ikaze. Turi kumwe na Pasteur Wambaje Emmanuel. Turi kwifuza kuganira nawe uyu munsi wa none ikiganiro kivuga ku kwizera. Hanyuma yo kwizera hakurikiraho iki y'abantu bizeye Kristo biba birangiye hakurikiraho iki Pastor tubahaye ikaze kuri Nkunda Gospel murakoze cyane Imana ibahe umugisha hari inyigisho nkunda yo kwizera niyo ya mbere ko ngira impano yo kwizera buriya hari impano 9 ziba muri Bibiliya hari 3 zerekana ko Imana yari nyamaboko ariyo gukiza indwara impano yo kwizera no kuri bitangaza akenshi ufite imwe muri izo ufite n'izindi ufite kwizera ifite impano yo kwizera ushose ngo umugore agakira bitangaza kikavuka kandi impano zindi eshatu zerekana ko Imana igira amaso impano yo kumenya kurobanura imyuka n'impano y'ubwenge bwe byerekana ko Imana ireba kaba n'izindi impano eshatu zerekana ko Imana ivuga impano yo kuvuga indimi nyinshi kuzisobanura no guhanura njye rero muri izo mpano 9 impano yo kwizera nayihawe kandi impano ikora ni impano nkoresha turaje tubiganire ariko urumbajije ibivuga ko ubuzima bwa nyuma wo kwizera ndashaka no kuvuga ibyo kwizera ariko nkabitandukanya reka tubanze dusenge mu gutangira ikiganiro ubwo twarimo tubaha ikaze n'abadukurikiye kugira ngo baze kumva ubyo ikiganiro kiza kuba kimeze reka pasiteri radufashe dusenge Imana reka dusenge Imana yacu kangushimire kuri uwo kwizerwa kandi uko uruko wahoze uyu mwanya ngushimiye ko duhaye iteraniro rinini cyane tujye kuganira ubuzima bwo kwizera mwami ndasenga kugira ngo umuntu wese wumva ubutumwa bwiza yizere kandi bumbere uko yizeye urakoze Imana mu izina rya Yesu amen warubaye nk'ubikomozaho mbere ko dutangira cyangwa se mbere ko dusenga uvuga ko kwizera ari impano kuri wowe haba kwizera uko kwizera gutandukana gute na kwa kwizera kwa bizera basanzwe barakoze cyane numvaga nange nkeneye ko tubiganira kwizera kamvuge kwizera ku buryo bune kugira ngo tugire ku kwizera wowe uraza guhitamo ko tuganiraho
hari ukwizera bita karemano ubundi kwizera ni iki kwizera umuntu ahantu hamwe tubona mu ibirimo hebara 11 haba mu kwizera umuntu kumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba nibyo biduhamiririza ko ibyo tutareba bihari kandi ibyo twemeza yuko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana noneho rero kwizera niko umuhebo wandikiye abahebara yabivuze ariko niba kwizera kumenya ibintu udashidikanya no kuvuga ko uburyo Imana ire madamu na Eva yamuremanye kwizera ko Adamu akanguye nk'urugero Adamu ni we wise amazina ibiriho byose Adamu hari ibyo yakoze hari ibintu Imana yamusigiye gukora ntago Imana yakoze ibintu byose ibyo yamusigiye ibyo byose ujye ubona isi ikora n'ubundi byari mu nshingano z'umuntu nuko babikora batuba bitaba kubahisha Imana ariko ibyo byose ubona ku isi bavumbura bakora yamubwiye ngo ingo bya Eden ubihingire ubimenyereze ibyirimo kwimenyereza niyo rikomeye kwimenyereza ibyirimo uhinge ni cultiver no kuvana umusaruro fata ikintu kigikoramo ikindi kandi witoze ibi bintu ubyitamazina bizakumvira yamuhaye kurema ikibazo ni cyaha cyabijemo ariko ubundi abantu bakora ntibatazanirata ubuhanga bwose abantu bafite babukuye ku Mana yabahayemo wa mwuka w'ubwenge bahumekeramo hanyuma rero hari kwizera karemano kwizera karemano rero ni ukwicara ukaba wakora ikintu ntawe wakibonye ukagitekereza ukumva kirashoboka ukagishushanya mu bitekerezo wabashushanya ukakivuga ukagikora ukakigeraho hanga urugero indege abantu baravuze ngo umuntu agenda mu kirere ntago Imana yigeze na rimwe isiga igikoresho cyo kugenda mu kirere umuntu ariko aravuga ati kuki inyoni igenda yizera ko inyoni yayireberaho akakora indege yabigezeho turebe amato agenda munsi y'amazi ni amafi burya amato agenda munsi y'amazi ni amafi kuki ifi ibaho kuti ifi iba mu mazi umuntu we ntiyahaba bakora icyuma umuntu abamo gihumeka nk'ifi bo bakibaza ni gute umuntu yashobora kuvugana n'undi batari kumwe ibyo byose biri mu bushobozi Imana turemanye kuko ni ukwizera gutuma umuhinzi asohora imbuto akajya guhinga kandi bisaba gusenga iyo uhinze imbuto wabireba uko kwizera ukomora ku bintu bikurikira kumora muri karemano mu maraso yawe kabikomora ku byo wumvise n'ibyo wabonye mpamvu habaho amaforomasiyo habaho amahugurwa no kugira ngo ugire kwizera kwizera kugira ngo no kumva niyo mpamvu ujye ubona nk'igihugu cyacu cy'u Rwanda cyateye imbere igihugu cy'u Rwanda cyateye imbere atari uko gifite umutungo ahubwo twagize umugisha kugira abayobozi bafite kwizera kavuga ati ibintu birashoboka iyo bivuze kuriya ukabyatura noneho uri n'umuyobozi biremera ura nicyo bita kwizera kandi umuntu ibyo yizeye akabihamya ikiguzi musaba akakishyura biremera kwizera kugira ngo no kumva rero kumva kubona utekereza izo uko kwizera kwa tugusangiye n'inyamaswa inyoni inyoni bwa zo mu kirere bwa zitwereka kwizera zibaho kwizera ariko biri kavuga ngo kwereka kwizera n'abademoni barakugira no kwizera rero kudasaba gakiza ishatse kuvuga ko abantu z'amatwi babyumve ushobora guhindura ubuzima bwawe udasenga iyo abantu bakize ku isi ntibajya basenga ibihugu bikize ku isi ntibisenga tubizi n'Imana bivuze ko babaho bati ni gute bagira ku bintu bikomeye kandi badasenga bakoresha kwizera kwa mbere ikiguzi bibasaba baragikora kwizera kose kurakiza kandi nta cyaha kirimo uvuga ngo umuntu wese wavuga ati ngiye guhinga ngiye gukora proje byakweza ntago Imana yamurwanya Imana irwanya bibonera abanyabyaha ariko mu buryo gukora ikintu kitakifite icyo kitwaye Imana iramushyigikira nuko duhinga nuko tujya ku mashuri nuko umuntu wubaka inzu kandi uko kwizera kurakora gutunza abantu benshi ariko ni kusaba amasengesho ni karemano tujye kwizera kwa kabiri kwizera kwa kabiri ni kwizera kuduhindura abana b'Imana Yohana 1:12 haravuga ngo icyakora bamwizeye bamwemeye bakizera izina rye yabahaye ushuzo kwitwa kwa abana b'Imana kwizera kubyago no kumva ijambo ry'Imana mu Baroma 10 ngo bamwambaza gute bataramwizera bamwizera gute bataramwumva bamwumva bate ntawe babwirije ni ukwizera kugerwa n'ijambo ibyo rero ni byatumye mba umurokore ni byatumye umuntu akizwa muri byavuze ngo yambwiye ko ndi umunyabyaha ndihana ndizera ndakira ni ukumva ijambo ry'Imana impamvu iyo turi kuvuga ijambo ry'Imana tuba turimo tubiba kwizera mu bantu ubwo rero kwizera kwa kabiri ni ukwizera ibyo Kristo yakoze udahari ukabyakira nk'ibyawe ukamwakira utamubona ibyo byose uri gukora biramuzana akaba muri wowe ukareka ibyaha ugasanga Kristo yapfuye none kuri wowe ugasanga aho mwari kumwe ugasanga aho mubonye ukumva ko ijuru rihari ntaryo uzi
ugafata ibintu ku kwizera kwa kabiri gutuma ibyo Yesu yakoze udahari byakira ibyo ari gukora none ukabikagutunga nibyo mu gihe kizaza no kwizera kuduhindura abana b'Imana kwizera kwa gatatu no kwizera kw'impano impano yo kwizera ibaho nabivuze na kare ntangira Imana itanga impano hari ha impano zo impano yo kwizera ariko bya nibya mbere bibanza byo ntabwo ari impano nuko ya ni ya mbere ni karemano none kwa gukizwa abantu bose bashobora gukizwa ariko kwizera gukora ibitangaza guhinduka impano kubera iki nuko ubona ari ibintu wahawe utasabye nta n'uwabikurenganyiriza akakubwira ngo kuki utizera ngo imuri imisozi ndavuga kwizera abakristo basabwa ariko kwizera k'impano nuko umuntu Imana imuha kuvuga ubutumwa nimuha kuririmba nimuha gucuranga guhanura ni ukwizera nk'impano ntawe ubisaba Imana ibigwa nk'igikoresho hanyuma ubwo ngiye kwizera kwa kane kuri mu Baheburayo 10:38 haravuga ngo haracyasigaye igihe gito cyane uzaza ntabwo azatinda umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera nyamara nasubira inyuma umutima nke ntabwo uzamwishimira atubaza avuga ngo ntidufite gusubira inyuma ngo turimbuke dufite kwizera ngo dusengere ubugingo niho ni ukwizera kubeshaho umuntu ntabwo ari impano iyo noneho niko gutuma umuntu akiranuka gukizwa ni kimwe ariko gukiranuka n'ikindi kugirira Imana icyizere kumva Imana uba justifiye kuri umukiranutsi turushaho gukiranuka utizera ibyaha barukore bajya bakora ni ikimenyetso cyo badafite kwizera kuko bakiranutse niko Yosefu yari afite kwa Potifari yaravuze ngo sinakora icyaha kandi ngo sinacumura ku Mana Imana ari hehe yabikuye ni ukwizera umuntu yanga icyaha umuntu yanga ruswa yanga ibinyoma ku bushake nta nicyo wamusezeranyije uko niko kwizera kw'abakiranutse kubeshaho umukiranutsi ntabwo ari ukwizera iyo bavuga kubaho ntabwo bavuze ngo ni umuntu wadakora ahubwo ni ukuntu abaho ubuzima bw'ukuntu abuyobora ugasanga ibintu byose abikora mu kwizera ku buryo kubera ukuntu yizera nta byaha akora umuntu utizera ntashobora kunezeza Imana gatandatu cumi na gatatu Baheburayo aravuga ngo ariko umuntu utizera kunezeza Imana uko ni ukwizera rero kw'abakiranutse hari ukwizera karemano ku buzima busanzwe hari ukwizera guheshwa n'ijambo ry'Imana umuntu agakizwa akemera ibya Yesu hari n'ababyanze hari ibintu by'Imana abantu batabyemera hakabaho no kwizera Imana iguha nk'impano yo kujyana mu kazi hakabaho no kwizera kw'ikirenga gutuma umuntu w'Imana akiranuka bamubona batamubona niho kwizera njyewe nsaba abantu kuko Bibiliya yerekana abantu bakoze ibitangaza ariko Imana itabemera ariko umuntu umukwizera kwa kane nuko Abeli yari afite kwatumye atanga kuruta Kayini ni ukwizera kwatumye Nowa yumvira Imana kandi ntawe ngo ngagiye kubaka inkuge arizera ijambo arakiranuka ni ukwizera gutuma akiranuka hanyuma rero sinicyo wari ushatse kumbaza rero ndahera kuri uko kwa kabiri gutuma abantu bahinduka abana b'Imana iyo umuntu amaze kwizera agahinduka umwana w'Imana hakurikiraho iki akwiye kubaho gute nyuma y'ubwo buzima iyo umuntu ahindutse umwana w'Imana abavutse ako ntago abakuze iyo umuntu yumvise ijambo ry'Imana akizera abavutse ariyo bita kuvuka ubwa kabiri ubwa kabiri ni ukuvuga ngo Imana igusubiramo warabye abana so na nyoko noneho wamara kwizera Kristo ugasa nk'aho wongeye gutangira bushya indi mitekerereze bimaze rero kuvuka ukaba umwana w'Imana ukeneye kurya kuko ushobora kuvuka mwese mufite abana ufite abana ariko hari ijambo byo bavuga mu Kinyarwanda bavuga ngo umwana mumukubitira kurya ntamukubitira gukura mu mugani urawuzi uvuga iki ubwo aho kugira ngo ubabazwe nuko umwana atakuze wabazwe ahubwo nuko atari marya imbaraga wazishyiramo kumugaburira kuruvuga ngo inifwa arya egare gukura uvuga ngo umwana mumukubitira kurya ntamukubitira gukura bangu gukura ntibikureba kikura no kumugaburira kwa kwizera rero kwa mbere wa mwana yavutse agomba gutungwa n'ijambo ngo kugira ngo umuntu akure akeneye kurya ariko ntaryo ibiryo byose kugira ngo umuntu akure ashobora kurya ibiryo bituma udakura kurya ijambo ry'Imana wongeraho rizima ko iyo abantu bariye ijambo ry'Imana ry'ibigo ritari ryo ry'ubuyobe ntibakura uya umuntu akure mu mwuka no kumva ijambo ry'Imana wongereho rizima ko ari mu ijambo ry'Imana ritari rizima ryitwa iry'Imana ariko ritari rizima icya kandi umuntu akure nuko avurwa indwara
kirero ngo umwana akure kwa muganga ni zindwara ezindwara umuntu arwara ni byaha kandi byaha biricyo biravuga ngo namwe mwari mupfuye muzi byaha nibicumuro kuvuga ngo ibyaha biricyo icyaha cyose kigeza ku muntu kiba kije kurwaza ubugingo kwirinda ibyaha icya gatatu gituma umuntu akura uretse kurya ndetse no kwirinda indwara umuntu akura ruko ari gukora uvuga ngo kwirinda kudakora nti gukura bibiliya ivuga neza kwizera ivuga nk'agati ka sinapi yigeze Yesu abivuga agati ka sinapi mu bice 17 murongo wa gatanu ngo maze intumwa zibwira umwami Yesu ziti twongerere kwizera umva ukantu zavuze twongerere bari bagufite kwizera oya niko bari bazi afite icyo bavuze si cyo twongerere kwizera uzi ukuntu yababwiye ntiyababwiye ko ikibazo bitari kukongera yavuze ko ubwoko bwo kwizera bagira ari ubwoko budakura yarabwiye ngo mwagira kwizera kungana n'akabuto ka sinapi sinzi ni unono bitekere bavuze bamubwiye bati dufite kwizera ako ni guke arabwiye ati murabeshye ati iyo mugira kwizera kungana n'akabuto ka sinapi mwabwira umusozi ngo uranduka hano utarwe mu nyanja kandi wabumvira yaravuze iki yaravuze ngo kwizera ni urubuto rukura noneho rero sinapi iyo usomye ravuga ngo nubwo ari akabuto gato ngo kaba kameze ngo ari gato cyane ariko karakura karuta imboga zose gatinya ari nk'uruboga sinapi itagira imeze nk'uruboga ngo ikaba igiti cy'inganzamarumbo iyo zose zikarekamo kwizera kujya gukura ni umwana mu gakiza umwana mu kwizera umuntu akura mu kwizera agakura mu idini ukura mu kwizera ibyo ukagira experience yo kubana n'Imana ukagira ibintu umenya umuntu ukwizera kujya gukura rero iyo ukoze rero gukemura ibibazo ugura muri makeya kwa kwizera kwa kabiri ndi guhagije kuvuka k'umwana w'Imana ushobora kuvuka rugapfa ushobora kuvuka rwara ushobora kuvuka gwingira bisaba ko abantu bakijijwe barya ijambo rizima bakagira n'umurezi afite ikibazo tutagira bitare perispirituweli ababyeyi bacu batura mu mwuka kwa nyuko ufite umumenta nta isi yo hanze irabagira tubabye gutwara indege hajye umupilote ukwigisha gutwara indege twereho twebwe ninde tushaka umuntu agombye kuba afite umubyeyi mu mwuka uwo yigiraho uwasanga kandi ukitegererezo none se iyo utamufite ntukura nabyo kutagira umubyeyi ubumfubye kabwe nk'urugero kugira ngo Timoteo yakuri reba inama bamuhaye sinzi niba uzi inama ukuntu uriya inama bahaye Timoteo bamuhaye inama nizo kurya nizo kunywa nizo gusenga kugeza igihe Timoteo abe mu mugabo bigaragara ko yabonye umumenta umuntu umuyobora birege Paul uravuga ngo nigiye kuri Gamaliyeli ware ushaka kubona Elisa ukabonera afite mwarimu washaka kubona ba Dawidi yarafite Samuel asanga bimukomeranye muri make cyo ushaka kuvuga nuko kuyo umuntu akure akeneye ibiryo akakeneye n'umwarimu akeneye umubyeyi mu mwuka ha burero sinzi niba ubizi kera byabagaho kera bitumvye muri batesimu nubwo ari ikintu twita kuriya ariko ubwaki izina ryacyo niryo umubyeyi muri batisimu yari umuntu ufata wa muntu wavutse akamukuza akamurera mu by'amahame yemera natwe mu mwuka twagiraga ababyeyi kera mu itorero ryacu rya DPR uzabaza abantu bakuru abantu apari waretse abubu ngubu umuntu yakizwaga bakamukurikirana bakagira umuntu uzagumwita bakamukurikirana bakavuga bati uyu muntu bakamuguha bakamugushinga kuko abafite attaque afite ibindi bintu bitero byinshi satani abashaka kumurekura hakabona ku muntu muzima bakamumuha kamurera akamugeza ku rwego tukarera n'impano z'abantu vuga n'impano nge nzabantu hari umuntu narize kana uramuzi nkavuga kana yimubwiye ngo nge ukorera kana uzava mu muyobozi ukorera umuntu usingoma kuba ari mwiza ahubwo nuko umurera akaba mwiza ngo rero kwa kwizera kurarerwa kugakura kugakemura ikibazo wigeze gukomeza rero kugira ngo kubeho kunakure binasaba ko kuba kunakora nicyo kibazo cyanjye cy'uyu munsi rero kwizera guhuzwa gute n'imirimo kuko na Yakobo yaravuze ati kwizera kutagira imirimo kurapfuye ariko Petero yaravuze ati mutazi nako Pawulo mutazibeshya ngo muvuge ko imirimo yanyu myiza ariyo yabarabahesheje gucungurwa birahura biterera ibyo bintu ni ikiganiro kinini cyane cyagiyeho impaka n'abantu bize teoloji ukuntu Yakobo avuga ngo kwizera kutagira imirimo kwa gupfuye
naho yo nani Paul akavuga ati ntago mwakijijwe n'imirimo urumva ni contradiction ntimwakijijwe n'imirimo maji ubu kwizera unda akavuga ati ba nta mirimo nta kwizera ngo nyereka kwizera ko tagira imirimo ngiye kugaragazwa n'imirimo Paul atereka reka mwashijwe bwo kwizera bose baruzuzanya ahubwo icyo bavuga nicyo abantu batamenye kankubwire kwizera cyo kugira ngo kwizera gushyike kuca mu ntambwe nye kwizera kose kwaba karimano kwaba kwizera kututuma tuvuka bwa kabiri kwaba kwizera kwa kundi nk'impano kwaba kwizera kw'abakiranutse kose kugira intambwe nye ikintu kibyara kwizera cyose ni ukumva kumva ijambo kugira ikintu kwizera kugira ikintu kikubyara mpamvu haba amahugurwa inspiration cyo kwespira cyo guhubuhamya nshaka kukubwira uko byangenekeye nshaka kundeberaho ibyo byose biragenda bikabyara kwizera iyo ni intambwe ya mbere kwizera swat wareba ukizera wakumva ukizera watekereza ukizera iyo ni intambwe ya mbere nk'urubuto ibyo bintu rero wemeye ni ukuvuga ngo wemeye ibintu bidahari ariko ukemera ko bizabaho iyo birangiye byibika ahantu bita mu bitekerezo mu mutima ukagendana nk'umugore asamye inda umugore asamye inda ntabwo muhora mu nzira ngo umumenye uzabimenya ariko inda yakuze iyo ndivuyemo ntubimenye abantu benshi bagera kwizera kukavamo nk'inda ugasama kwizera kukaza kuva mu nda yawe cyangwa mu mutima wawe Yesu abivuzeho ngo izaguye mu mahwa kukara zariwe n'inyoni zose zari buto nzima ariko ngo izaguye mu butaka bwiza iyo umuntu yakira ijambo ry'Imana rikajya mu mutima muzima akayakira na kwizera intambwe ya kabiri ni ukuryizeza umutima hari aho ryanyuze uryumva kuko ninde umudamu asama hari ahantu ishyikira inda ntishobora gukura uko bayisamye igomba kugira ahantu ituza ikicara ikakira gukura ikakira ingobyi ikajya ahantu hayigenewe ngo ikure kwihasanga ibyitunga ariko iba yakoze urugendo n'ijambo twumva ibyo twizera ibyo twabonye bijyaho bita mu bitekerezo bibiri ikahita mu mutima iyo bigeze mu mutima iyo ni intambwe ya kabiri wumva iyo ryavuye warebye wumvise bigeze mu mutima iyo bigeze mu mutima rero rigomba yari rizima rihita riguhindura uko utekereza ni ukuvuga ngo uyu munsi iyo wizeye uhita uhinduka kugira dufashe umuntu ni ukumva cyangwa kureba hanyuma bikaza mu bitekerezo byawe ukemeza umutima ikajya kwizera bifashe nk'urubuto urubuto rero ugomba kujya ahantu rusoroma kugira ngo umuntu yizera hari ahantu ahurira n'igituma yizera igituma yizera ni igihe ashobora kuba yumvise ijambo ry'imana ashobora kuba yumvise ubuhamya umuntu yatanze ashobora kuba yumvise ishimwe ry'umuntu washimye ashobora kuba hari ibikintu imana yakoze ibyo bita ingendoshuri bwira ibyo ingendoshuri kugira ngo wizere urebe wizere biriya avuga muri Yohana 20:30 ngo hari ibitangaza byinshi Yesu yakoze ngo ariko ibi byo bikubwira ngo abantu bizere ngo bizere ko Kristo ari umwana w'Imana nimara kumeza abantu uhabwa ubugingo hari ahantu uhurira n'igituma wizera wamara kucyakira kikajya ahantu rero kizakurira ariko kwemeza wavuze ngo kubyemeza umutima kwizeza ni ukubwira ko bishoboka ibintu wakire birashoboka nicyo umutima wawe ukabyakira ugahita uhinduka urumva njyewe niba nizeye ikintu ikamwe nk'urugero ngiye ndi umuhungu ngira ni umukobwa ngiye ndi umukobwa ndi umusore noneho madamu wari umuhungu tubana twarabanaga ariko ubuke tubana mu rubyiruko madamu wange twashakaga twabanaga yari umusekereteri muri komite y'urubyiruko bita kuri ADEPR Remera none igihe kigeze cyo gushaka numva muri njyewe maze gusenga kari Imana inyoherezaho ariko ntarabimubwira ni njye wari ubizi njyenyine bimvuna we ntacyo ubiye mutwaye kuko nta jambo namubwiye noneho buke mu gitondo mvuye muri nibature mubwira ko numva ukunda kandi mbona ko twabana kankubaza ikibazo uko uwo munsi yiriwe ameze nuko yari ameze mbere urumva bisa none se nicyo cyamubayeho numvise ijambo ritandukanye n'ayasanzwe bita mu gifaransa ngo travaye ngo rira mu travaya ubwo uko atekereza uko yambara uko agenda byose byahise bihinduka muri we kubera ko yabwiwe ijambo araza kugenda nk'ijambo niduhura yentekereza nk'ijambo umva ijambo ryamuhinduye urumva ko ijambo rihindura ibintu shobora guha misiyo ugahita uguhinduka abantu bahindurwa n'ijambo bafite yagendaga mu nzira rero ariko afite ikintu mu mutima iyo ntambwe ya kabiri rero yo kwizeza umutima ko ibyo wabwiwe ari byo iyo digestion no kugira ngo bifate bye kuvamo kuba afite ku birojeta akabijugunya cyangwa akabyakira yabyakira mu mutima ni intambwe ya kabiri kwizeza umutima ntabirangiye iya gatatu rero
bya bindi ibyo ngibyo na mu bwenge nyine akabyiriza umutima kineye kubivuga kubwira iwabo confession yo bita kwatura nabonye fiance urumve ikintu ari kugira ngo agire aho byatura nuko mu mutima byafashe yabyaye uyu mpamvu hari igihe umukobwa hakana atanabwiye niwaba kumva umutima we ntagushaka nta kubitekerezaho ntibinafata kubijugunya ariko yamaze kubyakira ibwira iwabo intambwe gatatu nuko kwatura iyo twa nibyo mu gakiza niko byagendaga burya iyo umuntu yakiri Kristo ntitubimenya mu iteraniro kuko turi kubiba nyuma umuntu arizeye tugahamagara ninde muntu uva yatsinzwe agahaguruka burya abarimo yumvise yizeye ariko intambwe kwatura guhaguruka ni ukwatura twayakubatuza rero intambwe ya gatatu watura iki ibyo mu mutima tutazi mfite sheri papa ndagushaka kubwira ikintu uyu mugoroba akatura ibyo mu mutima intambwe ya gatatu intambwe ya kane rero ariyo ntambwe washaka kubaza ibyo watuye ni ukubikora njye nambwiye ko nzamukunda naramukunze narabyizeye bibika mu mutima wanjye ndabyatura none ngeze aho utegura ubukwe kwa kwizera kwanjye rero kugeza ku ntambwe ya kane yo gushyira mu bikorwa ibyo nemera abakristo benshi rero aho turi rwego turiho twarizeye abakristo benshi wabuje muri makristo yapfuye akazuka ababihakana ni bake turabyemera ni ukuri ariko muremera ko azagaruka turabyemera no mu mutima twabyatura indirimbo turirimba no kwatura kuvuga ubutumwa no kwatura igikomereye abakristo ni ugufata ibyo tuvuga tubikore Yakobo aravuga tumva rero niba ibyo tuvuga tutabikora dutunze umurambo wo kwizera abantu benshi rero batunze ibintu badashobora gukora kubera iki batabikora bageze ku kiguzi bibasaba kiguzi nicyo kibahenda reka njye kwa Aburahamu Aburahamu Imana amubwiye ati umwana ukamumba ubwo nijwi arizeye arangije yabibitse mu mutima intambwe ya kabiri intambwe ya gatatu abwira umwana tugende kwatura baragiye ariko mu mutima we akaba avuga akeka ko umwana aza kumugarura amaze kumubamba bageze agatumwa ati papa twibagiwe intama yasaka avuga uko abyumva yavuze ku muhozo w'Uwiteka twagera turayasanga yishyuye icyo bimusaba kwizera kutagira ikiguzi gutanga ntikubaho umuntu wese wizeye niyo mpamvu uru Rwanda rwacu turimo ibyo rwatura ibyo rwemera urabikora biraguhenda birakuvuna ariko ukabigeraho niyo mpamvu ibintu umuntu niyo mpamvu hari abantu birinda kwatura kugira ngo ibyo kuko ibyo watuye turabikubaza muzabona ahantu bari kwitanga mu biterane bakitanga ati nanjye mu nyandiko y'amasima 20 ubwo aratuye aho tuzajya kuyakubaza hari abantu birinda kwatura tutaza kubabaza kubishyira mu bikorwa dufite abakristo b'ibyiciro nka bine dufite abantu badashaka kumva ijambo ry'imana ngo batizera burya abarokore bakera hari abantu bajyaga batinya kujya mu nsengero ngo bataza kwizera sesha kumurokore ushaka utamurokore uhunga ijambo mpamvu abanyabyaha mu kintu bahunga ni ukujyaho ijambo riri kuko banga yuko byabafata kandi ibyo bifata koko aba kabiri bagakizwa ngo mfite agakiza ko mu mutima ntikabaho ntako agakiza ko mu mutima ntikabaho iyo kagumye karapfa agakiza ko mu mutima karapfa iyo kagumye wi ko benshi bavuga ati jye ndi umukristo mu mutima yarabeshya umutima ntabwo tuhazi ntabwo umutima tuhazi n'umutima simpazi reka no kwirwa ubimbwira umutima simpazi wowe wambwira ngo ndatwite wambwira ngo njye mfite inda tugategereza tukamara umwaka ntayo kandi ubivuga ku iki ati ndiye ndatwite uratubeshya inda ntigendikura ikura nijoro agakiza ka mu mutima ntikagumamo kagira igihe karaseruka kagaragara inyuma hari abantu bo bashaka kubyica bati nzakizwa mu kazi ntibabimenye kingenzi nuko mu mutima wanjye nkagiramo urabeshya ntabwo bibaho kuko akazi ukora gasa nuko mu mutima usa umuntu asa n'ibyo atekereza umuntu asa n'ibyo mu mutima we ibyo ushyira mu bikorwa inyuma n'ibyo watekereje hari abakristo rero bahitamo kutavuga ko bakijijwe kwatura uzi impamvu abateganya gukora ibyaha akishyiramo marije najya niyambira ngo ndakijijwe ejo bikananira reka njye mvuga ko ngo afite mu mutima nigendere gutyo
usengera cyete sengera aho mbonye singira nitorewe barabeshye baba bari kubesha abantu ntukijijwe yukijijwe ntibiguma muri wowe biraza bikaje nyuma tukabibona ukadeklarasyon n'uho yari abantu bari kwego rwo mu mutima utamenya bajya bibaza ngo sina barasenga kuki babyibazaho hanyuma hakabaho nabandi bo kwigurwa babandi batura gusa bo batura babeshye bakavuga bati nkubu ngubu bigezweho mu madini n'ukwatura icyo tudakora nkaye ndiye mutuvuga ngo mu gitso tudyafite urukundo ngo gutugira ubwoba cyane tutakimwumva ni indirimbo yo gushaka umukabera kuko turi kubeshya nta numuka tuzigira tubona ngo tugira ubwoba cyane tutakimwumva twibaza icyo twakora icyo ni ikinyoma iyo utacyumva umwuka wera itorero ryacu iyo ritacyumva umwuka wera rigira ubwoba tujya tugira ubwoba y'umwuka tutakimwumva icya kabiri twibaza icyo twakora biriya umwuka araduseka ubwoko bunshimisha iminwa imitima yabo ikamba kure n'umurinzi yavuga ngo mwami kuba utagufite ubu itorero ryacu ridafite imana rifite ibindi bintu bitari imana cyangwa umuntu ku giti cye yadafite imana ashobora ngo kubaho ndagufite bintera ubwoba ndetse byabasha kungeza no mu rupfu bintera ubwoba n'amaganya ndetse bigeza gupfa abarenga ziriya ndirimbo bo ba kwa rukuri ko kwa rukuri kwabo turangije rero abaririmbyi bahimba uburyo baturirimba batugoronzora bakaducuranga bakirya bakigira ukuntu kugira ngo baze kwereka imana yuko ngo mbese bapfuye ngo bameze nabi ikabareba ubu bwoko bushimisha iminwa bavuze ngo munkureho indirimbo ndazirambiwe n'amasabato yanyu kubera iki twize no kubivuga ikiguzi cyabyo kikatunanira n'isi yayobewe itorero icyo ari cyo ni uko n'abantu bize kuvuga twize kubivuga buriya teoloji ni ukwiga kubivuga tukamenya amateka tukamenya aburahamu tukamenya aho yaturutse ariko kubishyira mu bikorwa byaratunaniye ibyo rero nibyo bita kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye hanyuma paul akavuga tumva rero uko biri kose kugira ngo umuntu akizwe ntakizwa mbere yo gukora imirimo umve n'uko navuga yakobo bavuga ngo umuntu wakijijwe akwiye kwera imbuto z'agakiza paul akavuga ati ntabwo umuntu abanza kuba mwiza abone gukizwa avuga ati ntuzirate ngo nuko ari mwiza ngo umwana iraguha agakiza ni ibintu bibiri bavuga umwe avuga imirimo umuntu agaragaza amaze gukizwa undi akavuga ko imana itakurebera ku mirimo wamenye mbere ngo ivuge ngo n'ubundi ngo uri umuntu mwiza imbere y'imana abanyabyaha hari barangana baba bitonda baba bavuga neza baba ari inyangamugayo batazi yesu bataramwakiriye kuri we n'abanyabyaha nibyo bashaka gutandukanya muri makeya rero iyo dufite kwizera ko tubasha gushyira mu bikorwa tuba dufite umurambo w'ibyo twemera none se pasiteri uyu munsi hari abantu bakwigisha bakubwira ngo kwizera kurahagije nawe wabaye nk'ubikomoza wari wabyumva nawe agahita avuga ati none se wowe ntiwabivuze ati ibyaha abantu benshi bakora barabiterwa no kutizera yabona mwene se yaguye yagize intege nke akavuga ati ni ikibazo cy'uko atizera akaba abigisha rero bakavuga bati kwizera kurahagije si nkene harimo n'abo twumvise kandi no mu itorero rya mbere byabayeho badakeneye gutanga badakeneye gukora imirimo yo mu rusengero no mu itorero kuko ibyo ngibyo ntibabifata nk'aho hari icyo byamara mu bwami bw'imana abo wababwira iki nyine hariho ubuyobe bwaje bivuga ngo iyo wizeye kirisito ngo ibindi biba byararangiye ngo byose yarabirangije ku musaraba abo ni bamwe hari n'abandi bavuga ati ntabwo tuzakora tuzizera yakobo ahita ababwira ati wamupfuwe nyereka kwizera kwe kutagira imirimo ngiye nkwizere kwizera kugaragaza n'imirimo wari uzi ko buriya mu kintu abarokore benshi bagira nabonye bo iyo bigishije kwizera bumva ari ukwirirwa bicaye bikaza kumanuka bikagwa noneho rero ingorane wera twahuye nazo ngira ngo zigiye gushira n'iz'abavugabutumwa batagira akazi uri umuntu utagira akazi ntakwiye kwigisha abantu kandi abavuga ko imana yababujije gukora batunzwe n'imana nyine bariya ngewe ngo sinamuha akazi aramutse aje ku itorero mbaho kandi ngo imana amubujije gukora namubaza ntuyikorera iki yakubujije uyikorera iki uyagomba kumpa gahunda ingengabihe aho yabwirije ku wa mbere ku wa kabiri ko yakoraga cya kabiri nkubaza urya iki utungwa n'iki imana niyo ibizana n'inyambika
hitamwe ukuntu ari umubeshyi ari umweskora abeshya iyo utakora hari abandi bakora ngo ubeho burya umuntu utari gukora hari abandi baba bakoze kubwe ni umujura kuko iyo udakora hano ni umuntu uba wagiye gukora kandi warangiza ukajya ubeshya ko ari gutunze kandi uwo muntu ugaburira mwiciye mu iteraniro uhora umusaba urimo murimo amadeni ukavuga ngo niyi ntunze niyi ngaburira kandi ara abo bantu ubisaba bicaye aho wari uri n'umujura nabambuye ukabibabwira uti imana ingaburira n'imana ntunze kandi warambuye abantu noneho rero buri ikibazo kivuka iyo dufasha abo bantu batagira akazi tukabakira imbere y'abakirisitu bakagira ubuzirwa bavuga ko babaho kubera imana barya kubera imana hari umuntu uba waje ari umwana urya ifi akayibyara n'amahwa yarya avoka akayirya n'ibishishwa agata avuga ati nta n'impamvu gukora haje umuvuga butumwa tubwira ko imana itunga abantu batakoze icyambere bari kubeshya naguha urugero nge nagiye aho bita ikabera kwa mariyamu pasanga umuntu ajya urya umuntu yabayeho bita mariyamu nagiye kumushaka nagiye nafashe inzira ngira n'amaguru ngirayo iminsi nagenze ni myinshi ariko umbwire ngiye kureba nigiye kureba ko mu by'ukuri atajya arya ndahagera nahamaze iminsi icumi muri urwo rugo rwe ariko nsanga afite abantu benshi babiwe baje kujya ibitangaza imana ikoreye n'umuhanuzi ariko ikintu cyantangaje nubwo ataryaga nta mukire nabonye umeze nkawe yari afite ikigo kinini cyane cy'abantu baza kumusura nge baranyakiriye menya ko iraturanye na Tanganyika hari abafite amafi bafite inka nagiye no mu kazi no mu mirima ari umuntu kune se yatunga abantu gute bari bakize cyane ahubwo birenze kwemera ntarya ariko abandi bararya abo bari kumwe bari kumwe Paul akavuga rero ngo utarya udakora ntakarye ariko we yarakoraga kandi atarya tujye kwa Paul Paul uzi neza ko yari umuvuga butumwa udasanzwe yaravuze ngo akoresha amaboko ye gatigira waza kuremerera none se Paul uko atagiraga umugore n'abana yakoraga ryari akavuga butumwa ryari akiriza ryari ko ntawakoze nkawe abantu rero kangubira ikintu kiriho cyubu uzabona ko byari binyoma akenshi ivugwa uzareba ababivuga umenye ubuzima umuhanya bwabo kwe no kumenya uyu muntu ubuhamya bwe n'ubuhe uretse ubwo ari gutanga hano ku ruhimbi ngarya kubera imana ugiye kureba uko ubuhamya bwe agira muri karitsiye usanga ari umubandi kavuga rongo abo bantu ntibakwiye guhabwa umwanya kubera iki burya abigishwa ba Yesu bose uzanshaka umuntu yakwiye ku nzira mu kazi buriya no mu bibazo itoro ryacu ifite rya DPR buriya abantu bakwiye kujya baza bavuye mu kazi bakorera imana bafite kuko Petero avuze ngo kuko twasize byose ntabwo Yesu yigeze ahakana umuntu akwiye kuza afite ikintu yasize kuko afite ikintu asize mbiha agaciro ibyo ndimo naho iyo ndi iyo mbona nta handi nakora sinkwiye kuba mu itorero kuko nabuze uko mbigenza nkwiye kuhaba n'umuntu umubwira nti ntari na hano nabaho ariko iyo nta handi wajya bisaba kurwana ngo utahava kuko nta handi wajya uretse aho nta handi bakwakira ntabwo rero abakorera imana ari abantu bameze nka caguwa donko abantu badafite ahandi wabakoresha umuntu agombye kuba ari umuntu ubwe ku giti cye ushobora kubyuka akabaho agakorera imana agakora n'ibimutunga ikintu bigufasha iyo ukorera imana unitunze bituma ugira ijambo uricara ukagira ijambo mu bandi ko umukene nta jambo agira burya gukena urigura kandi ukena usanga utajya n'ibitekerezo burya ukena ikintu kibi cyo gukena bikwambura ububasha bwo gutekereza abandi baragutekerereza ko ntugira autonomy nta bwigenge ugira kugira ngo umuntu avuge ubutumwa neza nuko yagombye kuba afite ibiryo akavuga ubutumwa hari ibyo yigombwa ko Elisa bamusanze ari guhinga inka 24 ziri gukora abantu bakabasize ibintu ku buryo bw'ubutumwa yarahamagawe naho niba uje gushaka inyungu ntitwaguje itorero gushaka inyungu twagombye gushaka icyo dusiga mu itorero ntitwagombye kugira ngo ndakura mu iki mu itorero ahubwo ndasiga mu giki nzaza nsiga iki mu itorero aho kureba icyo nzakuramo ndimo mvuga rero ko abantu bavuye ku kazi ndetse n'abantu nabonye badakora mu mwuka ntibahatinda niyo baba bitwa abanyamwuka baragwa bafite iminsi yabiba mike kuko bahitamo aho bajya guhanura bitewe n'ibiryo bazamuha bitewe n'amafaranga bazamuherekesha atoranya aho ajya niba ari umuvugabutumwa akamenya ko ari aho azajya bakamuha duke aho ngaho agatisi nkibonetse akajya hari menshi
kandi wari ugasanga nta kuri byagenda nuko uzarebe abantu babacunga mutungo no mu makorali umukene ntibajya bamuha kuba kontabure bigeze ubona umuntu w'umutindi bamubwira ngo ababikire nashaka avuge mu ndimi reka reka uzi impamvu batayamuha nuko amafaranga agira urufu rwinshi naya yarya se azayakurahe ariko umuntu ufite aye biroroha kumubitsa andi kuko amafaranga y'amafaranga kuri wa azi icyo bivuze namushyiraho tuzamubwira aduhe kuye niyo mpamvu usanga umuntu babitsa amafaranga n'ufite andi ubwo rero ku rubyiruko ngewe nk'umuntu w'urubyiruko abantu bakiri batoya niyo bajye kwiga wige umuntu muto akwiye kwiga kuko iyo umuntu akiri muto kwiga biramworohera yiga imyuga ijye gukora n'uyu muco wo kubanga imana akarakaza imana yanga nakikunda nakitoranya niyo mvuga kwizera kutagira imirimo nta kwizera bafite ngewe nta nicyo akwiye kuza kuvuga umuntu ukwiye kuza kuvuga ni umuvuga ibintu ajya akora nawe akaza gusenga nawe ajya asenga nawe akitanga nawe azi amafaranga ava ariko urimo ubona ko ibyo bizanimara ibyo no kwiga mbyifuza igihe kizaza nikimara kuza umuntu wese ajya akorera imana avuye mu bintu bye mushumba turimo twerekeza ku musozo wabaye nk'ukomeza uvuga ati izo nyigisho ziriho zibwira abantu ko nyuma yo kwizera nta bindi uvuga ko rimwe na rimwe niyo twigishije kwizera abakristo bumva yuko babujijwe gukora ngo bizajya bimanuka bikava ahandi hantu noneho ni gute umuntu yahuza no kwizera nubwo wabaye nk'ubikomozaho akabihuza n'imibereho ya buri munsi tukabona nubwo ari mu kazi ariko aragakora kuko nk'umuntu utandukanye n'umuntu utizera byahura bite wibuke ko twasanze ko hari ukwizera kw'abakiranutsi kandi kwizera kutagira imirimo kwa gupfuye ni ukuvuga ngo umuntu w'umukiranutsi ni gute azakora imirimo ya buri munsi akiranuka gukora ni ukuvuga ngo ukiranuka anakora ku buryo abihuza n'ubuzima bwe bikemera reka mpere hano ku kintu cya mbere kivuga itangiriro y'usomye imana yaremye adamu na eva ibaha gukora batarakora icyaha uzasome neza imana yarakoze ibindi bisigara adamu ariko adamu na eva yajya agakora ataragira n'umwana kandi nta cyaha arakora amfite babanze bumve ngo gukora se ingaruka z'icyaha akuru kantu kabajije babazi ko umuntu ukora ari umuntu ari icyaha niba ndi umuyede ni kwikorera isima ni ibyaha niba ndi kwikorera imifuka ntakurura ni icyaha bazi ko umuntu w'imana agomba kwicara agakora abandi bakabaho ariko nubwo bagomba kumenya ko adamu yajya agakora ataracumura gukora si icyaha gukora ni umugisha ni gute rero umuntu yabuza ubuzima bwa buri munsi no kwizera kandi agakiranukamo ni kwa kwizera kwa kane niba uri mu mafaranga y'abandi kura mwayawe wemerewe Yohana yabwiye abantu baje ku bari baje kuri kubatizwa yagiye ababwira buri cyiciro cyaje kubatizwa yabwiye abasirikare n'abakoresha bikora mubwirwe n'umushahara wanyu mubwirwe n'ibyo baguhaye yagendaga abwira buri cyiciro ati mwebwe muje gukizwa ariko mujya ruswa kutizera rero umva noneho ni bibiri umuntu utizera ikikwereka ko atizera ni ibyaha akora ngo yirwaneho yicira inzira nk'uko twahuza byombi rero ni ukumenya ko umukiranutsi ashobora kubaho ariko yibuka ko n'ubundi umukiranutsi ashobora kubaho n'ibyo abonamo inyungu ye imana nta gipfa no kutugaburira ntashya rifite gituma ubona abarokore ari karase yo hasi ni uko imana bayizi nabi ngewe mfite mwarimu unyigisha w'umuhinzi wo muri amerika ni umwarimu uhinga arahinga agera ku rwego agakira abahinzi bo mu bihugu byateye imbere barakira cyane agura indege ye purive uwo ni mwarimu wanjye hanyuma imana imugira mu misiyoneri indege ye aranyigisha ariko icyo nakubwira uba ubona imana yari kuyiramya ntashobora kuvuga ngo imana amuhaye indege mu bintu bitoya afite ni icyo ahubwo imana amuhaye agakiza nshatse kuvuga iki rero imana iyo tuyize nabi nk'imana imana itanga ibintu materiyeri aba ari ubuyobe ko njye nshobora kubaho ndasenga ngakora ntanibye natanze n'imisoro kandi ngagera ku rwego rukomeye amazu meza ari mu isi ntabwo ari abarokore imodoka nziza si iz'abarokore
ngo ya ngo bariba ngo bagikuzimo iyo bibananiye rero nta kindi bavuga bati bagikuzimo bibananiye gukora uwakoze ngo gikuzimo ngo ariba ariko habiba babaho ariko ntaga abantu bose ibyo bagezo bibye harangwa kuresha mu buko yabo kandi bakagira kwego rukomeye nicyo nabwira abantu ko umuntu ashobora gutera imbere ntaga imana irwanya umuntu ugiye ukazi nukuri ngiye ngiye ngafata isuka mu gitondo ngahinga umurimo ngashyira mu idodo kazi vomerera ntaga imana yazanye ivuge ngo yo nguzi mboga unzi umunyabyaha ngo ntabwo nzimena mu imvura imana ibibira imvura mu murima wabi nabeza hari amasena atasohora utagiye gukora gukora ni umugisha ntaga ari ibyago kandi ntibaturanye n'akazi kaba navuga rero ngo inyigisho twize twabwijwe n'abantu bakenye ibwijwe n'umuntu ukenye wigisha ibiryo kuko uzi ko ubuzima bugira buhera ku biryo umuntu utararya utararya ngo ahage utagitekereza kwambara kwambara biri ku rwego rwa kabiri umuntu utarambara ntategereza aho kuba umuntu agenda ubuzima bumuganisha ahantu imitekerereze ibaze kuba ubwirizwa n'abantu bashonje abakubwiriza ko abantu b'inzara gusa ubufite ibibazo by'uko abo nta kindi bazaguha bazaba ukuntu ibikona byamanuye imigati ikagwa iwabo bigishinjuzo kwa iriya zo gukagezi ariko ugasanga iyo klasi neze gutyo turushaho gutera imbere mu kwizera hakwifuza n'abandi bantu batubwira ko bavuye mu kazi twebwe tuvuye mu kazi tuvuye gukora twebwe turasora ntitwiba abantu bari integre bafite integrity abantu bahari noneho rero ikibazo abakitwa abanyamwuka bakagizi badakora kitwa abanyamwuka abagiye gukora bo ngo ntagare abanyamwuka kubera iki baba nibereye ibaze kugira ngo tugire amatarano yo mu mibyizi usanga abantu bicaye mu rusengero none turangiza tuvuge ngo kandi imana izabagarura ngo ibahombye muze gusenga ngo mu burakazi nukibaza uyu uri gusenga wiriwe mu hari abandi bari gukora kugira ngo aze kurya atashye abantu bose biriwe mu rusengero abashinga amashanyarazi ntibajyemo abaganga bakabireka muri zagataha twese buri wese akazi afite akareka iyo mitekereze rero kumenya ko utasenga uri mu kazi ni gute nasenga ndi mu kazi nasenga ndi mwarimu nakwiriza ubusa ndi no gucuruza nibyo dukeneye kwigisha abakristo bacu ku buryo mu mukristo no mu kazi kandi mwiza Daniyeli uzabaze Daniyeli muri bibiliya uzashaka kumenya Daniyeli ujya muri bibiliya Daniyeli bamushatse icyaha mu kazi barakibonye none ariko ngo basanga ngo ajya asenga gatatu niba umusenga gatatu kandi ari minisitiri w'intebe kandi atagira icyaha umuntu ashobora kuba mu kazi atakica kandi ari umunyamwuka nicyo nabasha kuvuga murakoze cyane murakoze turabashimiye byinshi umuntu yavuga twagiye twumva ari n'abanga gutura ari n'abavuga bati ibyo ntabwo bikitureba abanga gutanga ibya cumi mwumvise yuko kwizera kutagira imirimo ntikubaho ntabwo gukura ubwo rero imana imuhe umugisha pasiteri reka tumusabe asengera abantu kuko twasanze ko kwizera gukura asengera abantu noneho nabo abakiriye rwa rubuto rugende rukura ijambo ry'imana bumvise niryo rituma bakura reka rero ijambo ry'imana bafite muri bo rigire ubuzima rumeze nk'aho tuka sinapi iyo mugize kwizera gukura kwikemura ibibazo bituranye no kwizera reka rero mbasabire umugisha kandi babwire bagire kwizera ko bakiranutse umuntu akore akiranuka aze kwese musanga mu kazi n'abadakora bagiye gukora nta kimana batwara nuvuga ngo imana muje gukora arayibeshyera ahubwo ashobora kuba hari ibindi bintu yamubwiye atumvise asobanuza imana neza gukora si icyaha kadusenge imana yacu ndagushimiye kuri imana yo kwizerwa uyu mwanya nkweretse bene data twe kumwe mu ijambo ryawe kandi tubonye ko kwizera gufite intambwe nyinshi ariko guheshwa no kumva ijambo ryawe tukizeza umutima tukabyatura tukabikora dusabiye imbaraga rero bene data turi kumwe ibyo turirimba ibyo tuvuga tubishyira mu bikorwa kandi birashoboka urakoze imana mu izina rya yesu ugira neza amen amen situye